Kumusuhuza gusa. Ase Biju, buriya Benita muravukana bya nyabyo? Sha, Benita ni mukuru wanjye pe. Nese kuki mama watamubabarira? Shawe, ntabwo ubizi. Benita yavuye mu rugo yihenuye kuri mama. Ego nyine, ibyo narabyumvishe, ariko Benita ni umwana, chérie. Rega ntabwo yibwiye biriya ko mama wawe ari we wishe papa wanjye. Ubusa ninde wabimubwiye? Ninde wabimushyizeho? Wowe ni amakuru ufite y'abantu b'iyi minsi. Ntabwo uzi abantu bamugiye mu matwi nyine bakamushyiramo ziriya code, ariko ni ukuri akwiye kubabarirwa kuko ubuzima arimo reka wa. Sha, sinzi pe. Reba nk'ubu ngubu yavuye mu rugo yihenuye, yajya gushaka akagabo kakabwa mbere. Sinzi ukuntu ukabonye noneho wakumira. Ibaze kakabwa, ubwo se nimba yaragasanze we yabaye iki? Nawe urashaka kuzashaka umugabo umeze kuriya? Oya, njyewe ntabwo nasuzugura mama wanjye nk'uko Benita yabikoze. Nzagendera ku nama za mama, nshake kandi umugabo yifuza kandi w'ejo Nuko hazaza. ufite mama wawe w'umujyanama sha, ariko Benita sha, simbi. Mama yavuze ko amaze iminsi amukunze, uriya yaramubabariye gusa Benita. Ibaze. Mva, reka imyenda yawe tube tuyiretse. Ahubwo se ujye kuneka mama wawe numva iki muri. Genda sha, ubu ubu ugiye kumubaza iki? Ngiye Byose kugenda ko mubaze nabikubwiye. niba oya, wasanga wumvesha kugira ngo udeme agatima, kandi Benita nawe. Biju, Biju! Karaba mama. Nzanira amazi. Aho kugira ngo utume jus, urimo urambwira ngo uzanire amazi. Jus ni iz'abantu b'abana, ngenda umuntu mukuru, amazi niyo meza. Ariko mama, siko hari ikintu naguhishe. Ni igiki? Uribuka wa munsi tujya kwa mujyanama? Uribuka? Nawe wibuka abagakobwa, wimbwira ibyo mbwira. Ubonye uriya muntu wari wikoreye ikibido? Si Benita se? Buriya rero uzi ko wancenze, wancuritse. Nari nabibonye ko ari we. Nta mubyeyi uyoberwa umwana we, niyo yaba ari ryari. None se mama, ubu se ubona buriya buzima Benita abayemo ari ubuzima bwiza? Neza, uragira ngo njye kumuvana ku mugabo we? Niyumva ari bubi azizane n'amaguru ye aze hano. Ariko sinzi, ubu se urabona Benita yabona umwanya wo kuza ngo aje hano gusaba imbabazi kandi utarabona? Azaza azizane. Ahubwo Ese najya kumukura mu rugo rwe? Ahubwo ikintu njyewe nari ndi gutekereza, twakwiye kumufasha. Nyine azaze atubwire ibibazo bye neza, turamufasha tutamureba. Aha nta kintu uza narenzaho iki, nta kundi nyine ubone ko ugomba kugenda. Ahubwo aya mazi nayanenze, yasize. Waza kuyanywa. Yasize, nayanenze. Gusa n'ikindi kirahure cyangwa ubanze wowe. Ariko ma, uzi ko kuva kwa Biju yawe ntarajya kubasura? Ariko mbere usibe umwana we ubigezeho. Oya ma, ntabwo ari ubwana bwo, ntabwo ubizi. Uzi ko nigeze kujya gusura Biju nkasangayo Benita? Uzi ibintu yankoreye? Yanyirukanye, naba nambwira amagambo mabi, gusa narababaye. Cyokora njyewe mbona Biju yaragowe. Oya, ntabwo yagoye, kubera ni mukuru we, afite uko amutwara. Kubera iki se? Ariko ma, uzi ko birangiye mba numva nishimiye Imana kuba narivukiye mu bahungu gusa. Si ukuntu byangoye kugira ngo mbyare. Mama, nawe urasetsa, ubwo se byakugoye gute? Ah, rwose. Ariko uracyari umwana, manza wige, urangize kwiga nzakubwira. Umva mamara, mbese ndacyari umwana hehe? Njyewe surama, njyewe namaze gukura. Benita byamubayeho? Erega ma, Benita yasuzuguraga iwabo, nta nama ya mama we yumvaga, ariko njyewe inama zose uzampa nzazigenderaho kandi nzubaka. Nama ntibagiwe kukubwira. Ni iki wabibagiwe ma? Nyine yitegure ugende ubanze usure mu Benita, unamusure, umubwire ngo nawe ko nzamusura. Nta kibazo. Uvuze gahunda nakubwiye ko nta kintu yita. Iyihe gahunda se? Yo kujya kugura imyenda y'umwana. Imyenda umva na ntabwo bindeba, ibyo birakureba. Twumva ntabwo bindeba. Nse birareba nde? Wowe. Ariko nse ubu kubizi ngiye mfite akazi ndakubona ngiye nagura umwana. Wamaze ariko wamaze. Ibyo birareba wowe, ngiye nta nubwo bimfashe na gato. Nuse wari umwana nzamubyara nkamufatira mu ntoki zanjye. Ako ko nakubwiye ko bitandeba urambaza iki? Ariko wowe uri kuvuga uri kwiganira. Nganira. Nuse wari umwana nzamubyara nkamufatira mu umwanzuro wishakemo ntabwo bindeba. Umwanzuro mpari wewe. Ntawo mfite ni wowe. Nzamubyara musige kwa muganga. Kwande ibyo nakubwiye ko bireba wowe. Ariko wajya uba nk'umugabo. Urabona ndi imbwa? Urabona ndi imbwa? Ibyo bireba wowe ni akazi kawe. Ibyo birakureba. Shanti kuyikora nzengereje. Ubuse mu nzu harashyushye kazana agatebe tuganire. Sha Bijou nari ukumbuye usuku nayemereye nabi mama. Sha byihorere. Ahubwo ndabona iwanyu yarahindutse. Nuko mbona ahantu huzuye amazi. Sha. Reba umuntu w'iguma amasaha abakoresha nawe. Ubu mama yavuga ngo abwiye nabi. Nuko tunanirana. Yesu. None Sha ni sawa. Ndabona iwanyu harahindutse. Kukumbura ariko mutaye. Yo. Sha si amakuru. Ndabyumvise ukuntu umerewe sha kubura papa wawe. Sha byihorere. Ubuze kubura papa wawe cyane. Birumvikana. Aho utabona nseka ni ukubera ngo ndabyishimiye gusa nishimiye n'ukuntu uje kunsura. Kundushije imbaraga kweri. Aya sha ni ibintu birabisa gusa. Nisi kuri ni bag. Sha mvuye guhaha. Turatahana. Turatahana kweri nizere ko harimo. Sara ikibazo dutanga ariko nanone bwo. Hari ikibazo nyine. None se nta kibazo mbwira. Bisa icyo nakora nkubwira sheri. Ndagufasha neza bibi. Nta kibazo nta kintu nakora kugufasha. Cyane urabizi ko mfatwa nagenda mu rugo n'amafaranga mfite kugura amafaranga makeya. Tujye gushaka ukuntu dushaka ubundi buzima natwe tukomeze. Ubusura reba Bijou nawe rwose uzi ko ugiye kubimbwira nkagira ubwaha ngira ngo ni nko gutanga ubuzima nta icyo ngicyo. Cyane binyuranye nimba mama wahaye nyine watubwira amubwira nyine akakubwira mama ntabwo ari ngombwa usibye ni ngombwa ko ibibazo byose mubwiye bishyire mama. Wowe rero amafaranga mama yari yampaye wumva uri ibikoresho by'ishuri ntabwo ndaba nyabahaye kimwe gusa muzayampa ndaba nyabahaye 100,000 si mwatongera kuyo mufite mugakomeza bizinesi yayo ikibazo. Nisi mama akaba yamaye buriya mama arankunda niyo yabimenya nyuma ko nayabahaye nta kibazo yampande. Nuko si wavutse uri wenyine mu bahungu bane mama wawe yabyaye. Arankunda umva njye sinikoraho ntabwo nikoraho kabisa ndawubura umva. Nta kibazo, ahubwo amafaranga yayampaye mushyira kuri konti yanjye. Ukumva ndi bugende ndabikuza, ubwo ngubwo nyine nzaguhamagara duhure nyaguhe. Muraho muraho. Muraho. Yeee. Ndeba wiryoshye se. Nabonaga mwatinze. Muraho neza. Kuko mwabe ni mwese. Muraho turaho. Mwakumbura.com. Urakoze. Kamwintebe walahi. Ikibazo nuko musanze Mary yagiye. Ariko dufite imirimo myinshi ntakubeshya. Oya. Ariko nawe mama Bijou nanga ibyo ngibyo imirimo myinshi se ngewe mba nayo mfite konza nkabasura. Ahubwo reka ngusezere wirirwe neza. Bijou nawe. Tuguragiye. Uzagaruka. Sawa mwari mukoze. Mujyana. Wabuzuye pe. Yewe najya gusura abaturanyi ariko tugenda twicara. Oya yewe nihutaga dufite akazi kenshi pe. Ahubwo mame tukaba twaje kubashimira. Dushimira. Mwaradufashije cyane. Urabizi ko twabura papa wacu, mwaradufashije muduha amafaranga tugakora twiteza imbere. Ubu tumeze neza rwose. Njye nta kibazo ni mu nshuti zanjye, hari n'umuryango. Usibye no kuba inshuti, hari n'umuyobozi wacu. Kandi umuyobozi mwiza n'umenya abaturage, akamenya ibyo bakeneye, akamenya ibyo bababaye. Ni ukuri warakoze. Mwanze ko twicara rero. Turihuta, mfite akazi kenshi. Watubereye imfura mu buzima bwacu ntabwo tuzabibona. Ndakubwiye ngo sohoka. Hano ni iwanjye nge ndakubwiye ngo ntawe ujye. Urareba nimba ari ngiye mugabo cyangwa sohoka. Sohoka. Ariko Jimmy uransohora kuko uransohora kuko ntawe. Yute. Nzira mu rugo. Wakira.